Uretse gato ibyo ahita yohereza iwe ambike, nimurebe ko atahari, uko yambwiye, nimurebe ko atayafite. Nimba atafite, ntabwo uragenda yavuze ko mbere utagenda, utagenda yani igisambo neza ko ari kugenda muri iyi musanzu. Naje ninjye best rapper, ninjye king rapper, naje naje. Wanyohereza ahita yohereza iwe ambike, nimurebe ko atahari, uko yambwiye, nimurebe ko atayafite. Nimba atafite, ntabwo uragenda yavuze ko mbere utagenda, utagenda yani igisambo neza ko ari kugenda muri iyi musanzu. Abagore mbona icyo twabaye ibisambo. Reba niba udasanga afite 2500 yohereje muri aka kanya, mwebwe ko mbesha twumvikane. Iwayamuhaye Barato batakwiba batakwiba. Uretse gato ibyo Nimumubaze telefone. Ntabwo twasangiye, twahuriye hariya ku yewe arambwira arayishyura. Ariko rero uyu mudamu ni uwase muze niyo yaba ari Oya, hari igihe bakurenza abantu. Yanagize n'500. Noneho arambwira. Bashobora inanga none bamukujeho umva ese ni ibiki muzaze gufotora abantu ubwo rero ukamurere ibyo ntacyo bakora. Business nk'uko mu bisanzwe cyane dusanzwe tubakunda. Wowe ukanzwe kuri iyi video, ukaba uri kureba ino video, ubonye aba bantu baba barimo kurwana, genda bimeze gusubira babanza gukanda like na comment na share, udukurikire buri gihe kandi duhora tubahereza ibintu byiza cyane. Turagusabye, please, tubabare ukande like, comment kandi ubashe kuba wakurikira andi ma video yacu kandi meza. Ngiye kubahereza ukuntu ibintu byagenze. Ni inkuru ntabwo umuntu nigeze mbaza, ubwo njye nakomeje kuyikurikirana kugira ngo mbere amakuru meza kandi yizewe yanjye akuye, mbese ndagiye mbikurikirana neza cyane ukuntu mubonye iyi nkuru y'umusaza n'uyu mugore barimo kugenda barwana, bigenda bimeze gutya ukuntu byagiye ngo byatangiye. Ni inkuru mbashe kuba natohoza nyine kuba mbashe kuba nabibahereza, njye nyibabwire njyewe ubwanjye, nta wundi muntu nyibajije, ariko yikurikiranye neza cyane kugira ngo iyi video mbashe kuba nabibahereza. Ni nziza cyane ukuntu byagenze. Uyu musaza ngo yagiye agiye kohereza amafaranga kuri telefone. Ahereza uyu mukobwa ngo namwohereza amafaranga, noneho kugira ngo abashe kuba yakohereza amafaranga aho yari ayamutumye, ahita yohereza iwe kuri telefone yiwe. Na kano ke muri video biragaragaye, ariko kubera uburyo gufata ino video byari bigoranye cyane, nishyize mu byago biba bikomeye cyane kugira ngo mbashe kuba nafata ino video kano gatoya. Niyo mpamvu ntanakomeje kugira ngo mbaze kubashe kuba nabaza abandi bantu bari barakaye cyane kuba bafata amajwi, ntabwo byari bishoboka. Noneho uyu mugore bakimara kubikora nka gutyo, uyu musaza yambwiye ati: "Subiza amafaranga yanjye kutayohereza, aho nakubwiye kuyohereza ukaba uyihereje." Barakomeza bararwana, bagenda bagundagurana kugeza n'aho leta yabashije kuba yaza. Uyu mugore n'uyu mugabo babashe kuba bagiye babajyana, ariko uko bigaragara neza cyane ni uko uyu mugore birashoboka cyangwa se ntibishoboka ko leta iracyakora iperereza. Ndaza gukomeza mbakurikiranira iyi nkuru kugira ngo mbashe kuba nabibahereza yuzuye iri full, ariko mukomeze mukande like na comment na share. Ikintu cyo cyabayeho, uyu musaza n'uyu mugore bakomeje bagenda barwana, mwabibonye namwe muri video, abantu benshi barimo kugenda basakuza. Uyu mugore bisa nkaho ashobora kuba ari indi manga cyangwa se uyu musaza, ariko uyu musaza ni umusaza ukuze cyane w'imyaka myinshi cyane. Sinzi nyine, nanjye sinzi icyo nabivugaho, ariko ikintu kizima amakuru natoje ni uko ayo mafaranga abasha kuba yagenda kandi ajya muri telefone y'uyu mugore, abasha kuba yagera iwe. Sinzi uburyo yagezeho nyine, nibyo leta ikiri kubasha kuba yakurikirana. Yenda gukurikirana iyi nkuru neza kugira ngo mbashe kubahereza yuzuye. Thanks, turabakunda. Like, kanda like, comment na share, kandi hore tumana buri everyday, buri everyday. Ndabakunda cyane. Uretse agatwara ibyo Nimubaze telefone. Ntabwo twahuriye hariya yewe arambwira yarambwira. Ariko rero uyu mudamu ni uwase muze niyo yaba ari Oya, hari igihe bakurenza abantu. Yanagize n'700. Noneho arambwira. Bashobora inanga none bamukujeho rati umva uko ni ibiki muzamufotora abantu ngo rero ko muri ibyo ntacyo bakora. Yagiye kuyayohereza, ahita yohereza urebe nari nyamuhaye wanyohereje, ahita yohereza iwe ambikira. None nimurebe ko atahari, uko yambwiye, nimurebe ko atayafite. Reba telefone ye, nimba atafite. Ntabwo uragenda yavuze ko mbere. Utagenda, utagenda, nanjye igisambo neza ko ari kugenda. Yo muri iyi musanga. Abagore mbona icyo twabaye ibisambo. Reba niba udasanga afite 2500 yohereje muri aka kanya, mwebwe ko twumvikane. Ntiwayamuhaye afite batakwiba batakwiba Uretse agatwara ibyo Nimubaze telefone. Ntabwo twasangiye, Yewe yarambwira Ariko rero uyu mudamu ni wose muze niyo yaba ari Oya, hari igihe bakurenza abantu. Noneho maze bamukujeho umva ese ni ibiki muzafotora abantu ubwo rero ukamurira ibyo ntacyo bakora.